Nshuti yanjye reka nkwibire akabanga kugira ngo umenye impamvu waba ukigowe no gutera imbere, kabone niyo waba ukora cyane kandi utari umunebwe ariko ntubashe kubigeraho uko ubyifuza. Ikintu cya mbere kibitera ni uko ushobora kuba umanza kurebera ku bandi, ukareba aho bageze, ukumva warasigaye inyuma kandi utazi uburyo babigezeho, mutari kugendera mu nzira zimwe. Kandi rega ikindi ugomba kumenya ni uko ubukire bwose budaturuka ku Mana, ntabwo uzi uko baba barabigezeho. Rero iyo ushaka kubigeraho ugendeye ku bandi, uba ukoresha urugero rutari rwo, ugasanga birakuzitira kugera ku byo wifuza kubera ko ukomeza kwikompara n'uko abandi babayeho. Ikindi kibitera ni uko usanga turi muri sosiyete muri iki gihe ishishikariza abantu guspendinga ibyo badafite, tukarebera ku bandi uko babayeho. Niba umwe aguze inkweto zihenze uyu munsi ukifuza nawe kuzambara ejo, ugasanga turagura ibintu tutanakeneye kubera ko dushaka gukora impression ku bandi, kubera ko dushaka kwiyerekana neza muri sosiyete, kandi wenda dufata ibyo tuba dukoresha ngo kugira ngo tugaragare neza tubifata mu myenda. Ugasanga niba tugiye mu makwe y'umuntu runaka turagenda tukikopesha kugira ngo dukunde tugaragare neza. Niba dukoresheje ubukwe ugasanga turiha bije y'ibyo tudafite kugira ngo tubashe gukoresha ubukwe bw'akataraboneka, kandi wenda buzakorwa no kuba waragiye usaba abantu hirya no hino kugira ngo bagukorere ubukwe. Ni muri urwo rwego rero usanga duta umwanya munini mu bitadufasha mu kwiteza imbere, tugata umwanya munini mu gushaka kugaragara neza muri sosiyete, iby'inyuma ariko imbere tujagaraye, imbere nta kirimo, imbere turi mu madeni atagira umubare kugira ngo tubashe kumentena ya image twerekana hanze muri sosiyete. Ibyo nibyo bituma umuntu atabasha gutera imbere. Burya success ni ikintu personnel, ni ikintu nyir'ubwite we ubwe ageraho iyo abikoze neza. Iyo bitangiye neza mu rugendo rwawe ukavuga uti mfite viziyo y'ahantu ushaka kugera mu gihe runaka, ukabishyira mu bikorwa, ukabiplanifia, ukamenya uko uzagera, ukabikora ari specific, atari kugendera mu kajagari ngo uvuge ngo ndakora ibi, ndashaka akazi, ndagira gutya. Uba ugomba kugira viziyo iri specific, hanyuma ukayitangira kuyikorera plan y'uko uzayigeraho, hanyuma ugakurikiza ya plan yawe mu gihe runaka, ku buryo igihe wihaye uvuga uti ya objectif nayigezeho. Ariko iyo uri kugendera ku bandi, ukareba ibyo abandi bakora, ukikompara n'abandi, birakugora, bikarangira uri gushaka kumentena image extérieure ariko imbere ntako bimeze. Ugasanga urishyira mu madeni atagira umubare kugira ngo ukunde ugaragare neza muri sosiyete, ariko wowe ubwaho bizi ko bikugoye. Cyangwa se ugasanga urakora utuzi nka hano muri ibihugu turimo tuba dufite nayo mahirwe yo kubona utuzi, ugasanga urakora utuzi tutagira umubare. Mwaba muri famille, ari umugore ari umugabo, mwese mukibera mu kazi, abana ntibagira umwanya wo kubona ababyeyi, abana bakirera, abana bakarerwa na za technology. Ugasanga birateza kugira za depression mu miryango, ugasanga abana barirera ntibaza ababyeyi, bigatera ibibazo byinshi mu miryango, ariko bicecekwa kubera ko nyine tuba tugishaka kumentena ya image hanze muri sosiyete, kubera ko tuba dushaka kugaragara neza, kubera ko dushaka gutura mu mazu meza, gutwara amamodoka meza, bikadushyira mu madeni atagira umubare kugira ngo dukunde tugaragare neza. Njyewe uko mbitekereza, success ni personnel. Niba uyu munsi nabashije kwigurira akantu nkeneye, atari uko narebye ngo kanaka aragafite, cyangwa se ntabanje kwishyira mu ideni ritari ngombwa, ngate intambwe utera buri munsi aba ari success. Intambwe utera buri munsi ikuvana aho wari uri ikujyana ahandi ni success. Ubundi tukareba uburyo dushaka twirinda kwikompara n'abandi, ukikompara uko kanaka abayeho, ukikompara n'uko mugenzi wawe agaragara muri sosiyete, kandi mudafite ubuzima bumwe. Ibyo nibyo bitudindiza, ugasanga tutabasha
kubona wa mwanya wo kwitekerezaho, ngo tubone wa mwanya wo gushaka ikiduteza imbere kandi tubikoze neza. Ikindi cya nyamukuru njya mbona kituzindindiza ni kabone niyo twaba dufite amatitire akomeye, dufite utuzi dukomeye twarize, tukaba abadogiteri, tukaba abaganga, tukaba abenjeniyeri, ariko ushobora kugira izo titire, ukagira ayo madoktora, ukagira ibiki, ariko iyo utifite mu mutwe wowe ubwawe, iyo utafite umwanya wo kubanza gukemura amatroma ufite ngo wiyubakemo icyizere ku buryo wumve ko ushobora kubaho, kabone niyo ya titire yawe yavaho, kabone niyo bwa bumenyi wakuye mu mashuri utari kubukoresha muri domene wize, ariko ukabasha kuba wabasha kwiyubakira ikindi kintu utagendeye gusa kuri titire ufite cyangwa se amashuri wize. Rero nubasha kujya utangira kureba ubuzima bwawe muri ubwo buryo, bizagufasha kugenda wubaka ejo hazaza hawe, kandi ukahubaka neza, ukahubaka utagize uwugendeyeho, ukahubaka utagendeye kuri comparaison y'undi ibyo yagezeho, cyangwa se ngo ushake gupresipita process. Muri uko gupresipita ukaba wabasha no gukora ibyo utakagombye gukora, ukishyira mu mahane n'abandi kugira ngo ukunde ugere imbere. Akenshi birangira nabi, akenshi nta mahoro bigiramo, akenshi ntago bikuryohera nk'ibintu wakoze ubikuye ku mutima, wamanje kwivura, ukabanza kwibakamo icyizere, ukabanza kwiyubakamo, ukiyubaka wowe ubwawe. Ubukungu bwa mbere ufite ni wowe ubwawe. Ubukungu bwa mbere ufite ni ubwenge bwawe, ni umutima wawe, ni umubiri wawe, ni ugomba kubanza kubaka bwa mbere. Hanyuma wamara kubaka, ukagira vision, ukamenya icyo ushaka kugeraho, ukamenya kuzabigeraho, ukabipanga. Waba uri umukristo, ukajya ubyereka Imana, nayo iragufasha ikakwereka uko ubigeraho. Ubundi ukamenya abo ugendana nabo, ukamenya environment mubamo, kugira ngo ibashe gukomeza kugusiporta muri cya cyerekezo uri kujyamo, kugufasha kujya muri cya cyerekezo ujyamo. Nguko uko bikorwa. Niba ushaka kuva mu bushomeri bwakunaniye, niba ushaka kwiyubaka birenze akazi ufite, niba ushaka gutera imbere birenze uko ubayeho kuri uyu munsi, niwe bigomba guturukaho. Nta wundi muntu ushobora kubigukorera, nta wundi muntu ushobora kubigutekerereza uretse wowe ubwawe. Ayo nguko, komera kandi ukomeze wiyubake, wubake uwo muryango wawe, wubake na sosiyete yawe, kugira ngo dukomeze tugire sosiyete iri nziza. Murakomeze kandi mukomeze mugire umunsi mwiza. Imana ibarinde.